Nyuma y'iruka ry'ikirunga cya Nyiragongo ryahitanye abantu bagera kuri 30, ubu abatuye mu mujyi wa Goma n'uduce tuwegereye bibasiwe n'imitingito ya hato na hato. Iyi mitingito nayo imaze guhitana abantu, ibikorwa remezo n'imitungo y'abaturage. Minisitiri w'umutekano mu ntara ya Kivu ya Ruguru, Jean Bosco Sebishimbo, yabwiye Ijwi rya Amerika ko bakomeje gukora ibishoboka byose kugira ngo baramire ubuzima bw'abaturage. Aha yari kuri mikoro ya mugenzi wacu Edi Rwema. Turafite amakuba kuba kiriya kirunga cya Nyiragongo cyararutse uyu munsi, byo gukomeza kuruka bikaba byarahagaze. Hanyuma se nkawe minisitiri muri guverinoma, muri iki gihe nk'uko ubivuze ako karere kanyu kugarijwe n'amakuba, ni iki murimo gukora kugira ngo murengere ubuzima bw'abaturage batuye muri uwo mujyi wanyu ndetse n'ibikorwa byabo cyangwa se n'imitungo yabo? Murakoze cyane. Rega hari ibintu biba birenze imbaraga z'umwana w'umuntu. Icyangombwa ni uko guverinoma y'i Kinshasa yohereje mbese agatsinda gakomeye kagizwe n'abaminisitiri benshi. Ako gatsinda kavuye i Kinshasa kaje kwiyunga na guverinoma yo muri Nord Kivu. Uyu munsi hakaba hatangiye ibyo gufungura imihanda yari yaracitsemo, umuhanda uja Goma Rucuru, kugira ngo umujyi wa Goma ukomeze kubona ibyo kurya. Hanyuma nyakubahwa minisitiri, amakuru atugeraho ni uko abantu barenga 30 bamaze guhitanwa n'iruka ry'ikirunga cya Nyiragongo, ariko hari amakuru atugeraho avuga ko hari abandi bantu bashobora kuba bapfuye bazira umutingito wabaye uyu munsi. Ayo makuru mwebwe murayafite? Nibyo, hari nka quartier Katindo ni hafi y'universite nkuru ya Goma, hari inzu nini yaje guhirima ndetse abantu benshi bakaba bakomeretse, hakabamo n'abatakaje ubuzima bwabo. Mbere y'uko iki kirunga kiruka, hari amakuru mwari mwarabwiwe ko gishobora kuruka? Amakuru yari ahari, usibye ko aterekanaga yuko mbese gishobora kuruka, ahubwo n'abakurikirana ariko ntibamenye ngo ni itariki runaka ikirunga gishobora kuruka. Muri make ibyo bikaba byaratumye bitungura abaturage, kubera ko ako gatsinda gashinzwe gukurikirana ikirunga gasa n'akakomeje kubyihererana.